karibu ku gasusuruko TV urubuga tubagezeho ibiganiro bitandukanye uyu munsi nabateguriye ikiganiro cyuko ni ikiganiro kigikomeje ntago ari ubwa mbere tugikoze cy'uburyo cy'ushaho gufata amacupa utagikoresha aho kugira ngo yajugunye kandi atabora yangiza n'ibidukikije ahubwo ukayahindurira uburyo agaragara kugira ngo ube wayakoramo umutako runaka rero nicyo kiganiro tugikomeje ahangaha uyu munsi nabateguriye ikiganiro muraza kubona kandi ni cyiza muraza kukibona ngiye gutangira ndasa kwifashisha uyu munsi ubudodo n'amasaro n'amacupa byonyine rero muze kureba uko ndi buze kugikora nge nitwa Josiane Iradukunda ngiye kukibagezaho uze kukireba uhanganukire ukirangize uraza kumenyera mutuntu twinshi utaruzi ushobora kwifashisha naho ngaho mu ruguri ukaba wakwikorera umutako runaka kugira ngo ujye kugura ururabo kandi ufite icupa aho ngaho ufite n'ubudodo ushaka kubyikorera ndaza kwifashisha na Grugan nkuko bisanzwe cyangwa se Nicole ariko yo yihutisha ku ihita yihuta mu kuma ikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi reka dutangire
murakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro ngo utarakora subscribe wibuke kuyikanda muze kunogerwa n'iki kiganiro ndizera ko cyabanogeye baduha ibitekerezo n'ikindi kintu mwumva twabategurira mwumva mushaka kumenya uko gikorwa Imana rero ikomeze ibarinde njye na Jacques Yandira dukunda mugire ibihe byiza